Pole ku muryango wose, imiryango reka tubahe pole. Mbere ya byose reka tutangire tubakira bashuti bacu badukurikirana kuri Ruta TV1. Bantu bacu muri abantu b'agaciro cyane, kandi muri abantu b'ingenzi cyane. Mbonye iki gisirimba ndavuga ati kinkozeho, ndavuga ati imirimo myiza y'abakirisitu tugomba kuyiranga, tugomba kuranga imirimo myiza y'ubukirisitu. Aka kantu k'agasirimba mwagiye mukabona, ariko wenda benshi bari gukeka nk'uko gashobora kuba ari aka kera. Kagasirimba kari akejo ku munsi wo ku Cyumweru, kari akejo ku munsi wo ku Cyumweru, ubwo uyu mudamu yarangije aza kwibuka kuba yakwitaba Imana. Amakuru ndizera yuko abantu bose bamaze kumenya icyaba cyaramwishe uburyo yapfuye. Abantu benshi batekereza ati ese niki kimwishe, bikabayobera. Ariko ikintu cyamwishe, yari ari mu rusengero arasenga kimwe n'abandi, yagiye ari muzima kimwe n'abandi, nta kibazo afite muri we, nta burwayi agira bwo kuvuga ngo wenda yoba ari bwo bwamwishe. Yagiye ari muzima mutaraga, yagiye ari muzima, ariko ntiyataha ari muzima. Muramubona aho ngaho yari arimo yandika amandiko. Nyuma yaramaze aje kwiyicarira, aje mu ntebe yiwe, mu mwanya kujya agiye kwicara, abantu bagira gutya babona aratembye. Akimara gutemba, iyi nkuru kuba wenda nyigaruye no kuyivugaho, ni inkuru iri kutubabaza cyane, tugakenera ngo imirimo yiwe myiza yose dukomeze tuyumvisha abantu. Imirimo myiza yiwe yose dukomeze tuyumvisha abantu. Imirimo ya Nyahumure myiza ikomeze igere ku bantu. Nyahumure akimara kuva hariya kuri Rutare, akiva gusirimba, yaragiye asubira mu byicaro byiwe. Akihagera afata agatebe kiwe arakafata, agiye nko kwicara. Abantu babona umuntu aratembye. Wenda reka dusubiremo ako kantu gatoya ku bantu bakibonye bwa mbere. Abantu babona aratembye, agitemba abantu baravuga ati se agatebe se karavunitse bigenze gute? Aragahushije, yaragiye kukicaraho, wenda akicara ahatariho. Ntiyanaguye ngo wenda ngo mubone ngo araguye, wenda ngo uvuge ati wenda akubise umutwe hasi, wenda urangirika. Aho ngaho biba byumvikana yuko aguye nyine, bikabumvikana yuko ababaye. Ariko iwe ntabwo iyo yaguye ngo agwe hasi mubone ngo arababaye, wapi kabisa. Iwe yaraguye nk'umuntu utembye, yari agiye kwicara ahita agwa hasi. Muri uwo mwanya abantu birukanka baje kumufata ngo bahagere bamufate, basanga umuntu byarangiye. Baramutwara nyine, umutima wari ukirimo utera, bamutwara nyine umuntu yari akiri nka muzima, aho nyine uri kubona nyine asa n'utarapfa neza, n'utaritaba Imana. Ngo barangize bagira gutya baramutwara, bamugeze ku bitaro. Nibwo yageze ku bitaro yitaba Imana.
ako ngako wenda kari gaciyemo ku bantu batari bumvise ikiganiro cya mbere tubabwira yuko umudamu yitabye Imana, tubabwira icyamishe. Uyu munsi tugiye kugaruka ku gisirimba ciwe yarimo asirimba, tugaruke ku bukirisitu bwa Nyahumure. Mbere ya byose ndihanganisha umuryango we ndetse n'abana be. Abari kwibaza ngo ese asize abana bangahe, yarabyaye 4, ni ukuvuga afite abana 4 biwe yarabyaye. Yego bafite abana 6 ariko Nyahumure yabyaye abana 4, yarabyaye inshuro 4, ni ukuvuga bose n'abiwe ariko nyine abyaye 4. Hanyuma ibyo wenda tureke no kwirirwa tubitindaho, gusa reka duheze abo bana pole, abana bihangane bakomere, mama tuzomusanga, tuzongera tumubone mu ijuru ubwo abera bose bazazuka, abapfuye bose bagazuka bakazamurwa. Icyo gihe muharanire bana batoya, muharanire gukora imirimo nk'iya mama wanyu kugira ngo muzamusangeyo, muzamusange mu ijuru, niko kwiza. Hanyuma reka mpeze famiye y'iwabo wa Nyahumura aho avuka, yihangane bakomere, bihangane nta kundi. Mu isi niko bimera, yamubahaye n'isi yongeye kumwisubiza. Reka duhe na famiye yo kwa Muzima, nabo bihangane bakomere, mu isi niko bimera nta kundi, ni kuri Imana yabonaga iyo ko ariko bigomba kugenda, niko yumvaga bishaka bigomba kuba. Ariko mwihangane amafamiye yombi mukomere. Kuba ndi kuvuga nsanzwe mvuga nitonda, ariko noneho nakabije kubera umubabaro, turababaye cyane ariko nta kundi. Ndizera yuko nyuma y'ibi bihe hari ibindi bihe byiza, nyuma y'umubabaro hari ibyishimo, niko bimeze. Aka gasirimba kikabona kankozeho, gusa usibye yuko nsanzwe muzi yuko ari umukozi w'Imana, umuntu usirimba n'ubundi cyane, agakora ku mitima y'abantu. Noneho njyewe mukunda cyane ari kwandika amandiko, uza ubona yandika ikaramu kabisa, ukabona arafashije, ukabona ikaramu irafashe. Hari akantu kanshimishije muri iki gisirimba, ikikwereka abantu uburyo bemerana. Buriya umugabo n'umugore nibo bantu bapingana ba mbere, ariko iyo uzi ngo umugore wawe ni umukirisitu, icyo umuziho cyose ku mugore wawe cyangwa umugabo wawe ukimwubahiraho. Igisirimba baragisirimbye kirahagarara, bagihagarike. Muzima arongera aravuga ati nimugisubizemo, bararangize kwandika amandiko, kuko yarabonye umugore ari kwandika amandiko. Igisirimba baragihagarika, bagihagarike, umugore acyayandika amandiko. Muzima aravuga ati nimugisubizemo amandiko arangire. Ese ubundi nk'umuntu uba uhagaritse igisirimba, abantu bakinezerewe kandi ari icy'Imana, tuba twaje mu rusengero gushaka umunezero, ega buriya ikiba kiri hariya ni umunezero, kunezerererwa Imana. Mugize ibahati tukabona uwo munezero, abantu bazahagarika nyine igisirimba bagihagarika, ubona cyagiye abantu nyine wenda gisa n'ikibavuyeho, wenda abantu bose ukaza ureba buri muntu wese. Ariko kuvuga ngo njyewe ko ndasirimba igisirimba kirarangiye, nama nzamura ukuboko ngo muri njyewe umwuka urarangiye ngo ngani mufunge, abandi bakinezerewe, ntabwo ari byiza. Nabonye Muzima yakoze akantu keza, mana we, barangije igisirimba kirangije guhagarara gutya, yahise avuga ngo ntibacongeremo ngo amandiko, ngo barabanze ngo basoze kwandika amandiko. Ariko wa iki ni ikikwereka yuko ari na Muzima ubwiwe aramwemera nk'umukirisitu. Muzima aramwemera, yemera umugore wiwe cyane nk'umukirisitu. Reka wenda ibyo tube
kaba bisimbuka. Gusa dukomeze duhama abantu bose pole, abayumbe, abakirisitu, urusengero, mwihangane mukomere, nta kundi mubuze umuntu ukomeye, ariko ibyo muri guharanira mu isi iwe mu ijuru yabigezeho, namwe muharanire kugira ngo tuzabone yuko tuzagera mu ijuru. Madamu Muzima, uru rupfu rwe rwayobeye abantu benshi, rwayobeye abantu benshi ko baribaza se ni gute, ariko reka mbabwire, niyo boroga umuntu, niyo byagenda gute, bija kuba ari ukuzuza umugambi w'Imana, bija kuba ari ukuzuza umugambi w'Imana. Tukibwire ngo ubona umuntu arapfuye wenda ngo wamuvuga ati wenda bamuroze, yego baramuroga, ariko wamuroze ashobora kuba inzira imugeza ku mugambi w'Imana, kuko buri muntu wese aba afite umunsi Imana yamugeneye kuko ariwo azapfiraho. Ngiye kuboneramo uburyo mbwira abantu muri rusange, abantu b'abakirisitu bo mu bwoko bwacu. Ese mukirisitu mwiza, waharaniye kugira iherezo ryiza ry'uyu mudamu, cyangwa se ry'abanduzi? Birababaje kuba uri umukirisitu, ariko abantu bakwemera, bazi ko uri umukirisitu usenga, bazi yuko uri umuntu ukomeye, bazi yuko usenga amapepa agahunga, bazi yuko usenga imiyaga yose ikajya, indwara zananiranye ukazisengera zikagenda, ariko ejo n'ejo bundi tukabona ibikorwa byawe bibi. Birababaje cyane kuba ufite ibahati yo kuba Imana yarakwambitse ku bantu kuri umukirisitu, waharaniye kumuba. Tureke kuja mu bintu bigezweho, tuve ku iterambere rya telefone, nako si n'iterambere ni iteranyuma. Ese kubera iki dukunda gusigara inyuma twebwe cyane? Biriya turiho muri iyi si byarashize mu bandi, ariko twebwe niho bikaba bigaruka. Ahangaha twasimbutse ku kijanye n'urupfu rw'uyu mudamu, turi kuba kirisitu, turi kuba kirisitu. Bakirisitu beza, mwaharaniye iherezo ryanyu ryiza. Buri muntu wese yaharaniye iherezo ryiwe ryiza, biruta kuvuga ngo uzapfe. Nimba uri umukirisitu uzuja kunywa inzoga, reka nkubwire, Imana ntizikinishwa. Uzakora ibibi imyaka n'imyaka, izagwangira ngo kurama kugira irebe neza niba uko uhinduka. Nibikomeza kugenda kwa kundi, uzagera hamwe usebe nka bamwe basebye, ubu ngubu bari mu kubura aho bareba. Biriya biba ari ugukinisha Imana. Niba udashoboye gusenga, bivemo. Ubu umupagani ugaragare, uzuja mu kabari kabisa abantu babibone, uzuja muri biriya muba murimo ubibone, abantu babibone. Kandi nimba hari n'ibikubyarira n'iyo nyungu yo mu isi biyikubyarire, kuruta gukorera ubusa bwo mu ijuru no mu isi. Ico nico kibabaje. Gukorera ubusa mu ijuru nta kintu ukoreye uri zero, mu isi naho uri zero. Kandi buriya umupagani, muzareba abapagani benshi bapfa neza. Ese muzamugira ngo ni ukuba ari iki? Uzareba abapagani benshi iyo bagiye gupfa barirega. Ni ukubera iki? Uriya mupagani aba atarakinishije Imana. Imana yanga akazuyaza cyane. Ni ukuvuga ngo umupagani ahantu yaguye
muza muhagera bakababwira ati yireze. Kubera iki? Ntiyigeze akina n'Imana. Imana yanga abantu bayikinisha cyane, ntibikunda, ntibikunda pe. Imana ntikunda abantu bayikinisha. Rero nimba uzi yuko uri umukirisitu, uba umukirisitu nyawe, ureke kuba umukirisitu w'amagambo, kuko icyo ntacyo bimaze, ntacyo bitumariye twe mu isi. Nimba uri umukirisitu uba umukirisitu nyawe, kandi niba uri umupagani uba umupagani nyawe, kuko abenshi b'abakirisitu muzamubona mukamumwumva gusa ngo ukamubona umukirisitu gusa yagiye mu kazi, agereyo bigenze gutya arapfuye. Urumva bigenze gutya, uyu mukirisitu bamwe bari no mu gupfa bakabahisha aho bapfiriye, bari bagiye mu ngeso zabo, bakabatwara bakabashira mu rugo ntibavuge n'aho yapfiriye, wenda akaba banavuga ngo yapfiriye mu nzu. Ariko biriya bintu ntabwo ari byiza. Nimba uri umukirisitu ugomba kuba umukirisitu nyawe, nyawe. Kandi mureke mbabwire, ibi bintu ndi kuvuga bamwe barabisimbuka, abandi bavuga ngo ese ni ibiki ari kuvuga, ariko mureke mbabwire, nyamara ni ingenzi. Ni ingenzi kuri wa muntu ufite ibyo bintu bimuriho. Kandi mureke mbabwize ukuri, tw'abanyamakuru natwe ubwacu twenyine twabikora, twakora ibyo byose bariya baba bakora, ntituzoreka kukuvuga, ntituzoreka kukuvuga. Kandi tuje kuvuga umuntu byageze kure, kuko ubu nyine insengero ntibakibwiriza umukirisitu ukuri, ngo bakubwire ati wewe wakoze ikintu kibi turagutenze. Ntabyo tukibona. Tugira bityo tukabona umuntu yakoze ikintu kibi gikabije, ariko pasiteri karamutambarirwa, karama yirukanka pasiteri, ukabona yahiye pasiteri niwe nimba baza bafatikanya bose, nimba biza bigenda gute, ukamusanga pasiteri ntashaka ko atengwa, aho abamuvuzeho nibo babaye abanyamakosa, ahubwo nibo batengwa. Je hari umugabo wigeze kumbwira igihe twakoze inkuru gutyo zagiye hanze z'umuntu, aravuga ngo gusa usibye yuko ubu ngubu ntakizikora, arambwira ati Rutazungu, ati njyewe nugera mu rusengero nzogutenga. Ndamubaza ati ese uzantenga gute? Ariko uwo mugabo nawe mwabonye inkuru ziyo, singiye kumuvuga, inkuru ziyo nawe zagiye hanze, yambwiraga kumbe nawe ariko bimeze. Byarantunguye nkimubona nawe ariko bimeze uwo mugabo, byarantangaje cyane. Yarambwiye twavuze ku nkuru, arambwira ati Rutazungu, bitewe n'inkuru muba mwamuvuga hano hanze, ti ni ukuri kose, tinjiye wogera mu rusengero mbamo nagutenga. Ariko ejo bundi video yiwe mwarayibonye, singiye kumuvuga ngo ninde, ariko video yiwe yagiye hanze. Ndibaza ati se uyu mugabo nawe ni wa wundi waza umbwira bya bindi byose, ariko ndori bimubayeho. Nimba turi abakirisitu tugomba kuba abakirisitu nyabo. Ntukababazwe no kumva ngo navuze kana, ese kuki atuma muvuga? Pasiteri we, tegera abakirisitu bawe ubegere, ubatenge, ubatenge. Buriya ibintu byose bidafite itegeko nta nyungu kigira. Ikintu cyose kidafite itegeko nta nyungu kigira. Mu gihugu kugira ngo tukibeho nuko kiba gifite amagereza, ibiki, ukavuga ati njyewe nanjye nakagombye kuba nokorera uriya muntu ikintu kibi wangiriye nabi, ariko kubwo kuba noja muri pirizo singikora. Kandi sinzogera muri pirizo mvuge ngo yigeze kungirira nabi nanjye namwituye ngo bambabarire, bazompana bancira imyaka iyo ngiyo. Nawe mu rusengero tugomba kumenya nk'uko hariho nka gereza ku muntu uzi neza yuko afite ikintu kibi akaja muri iyo gereza y'urusengero, niko gutengwa. Tukamenya ngo nimba mutenze kanaka ntiyinjira no mu zindi sengero nabo baramwa. Kandi
ubu ngubu ibintu byose ko byagiye byo hanze bija hanze, uzoza uhaguruka unamutenge mu ruhame uvuge ati ko umuntu wakoze ikintu cyagiye hanze kuri uzuvuga ati turamutenze, abantu babibone ko wamutenze. Niyo nyigisho niyo mbuto nziza nawe ubwawe uba wereye abantu bakiri mu isi. Ariko se uraho uri pasiteri none aje kumutengura amuhamagara kuri telefone wenda ati ntabwo ngira ngo uze umuhamagara ukamubwira ngo reka ngo tugasenge ku cyumweru abantu bagire ngo nagutenza ko ntagutenza. Ngira ngo niko bisigaye bigenda. Ariko duharanire gukora, duharanire kuzagira iherezo ryiza ry'uyu mudamu wadusize. Urabona ahantu hapfiriye ni bake bazagira amahirwe, twese tuzapfa ariko ni bake bazagira amahirwe yo gupfira ahera hahera. Ni bake bazogira amahirwe yo gupfira mu rusengero rw'Imana. Abenshi uzumva ngo yaguye mu kabari, kumva yari ari muri loge arapfa, yari yagiye kwiba arapfa, baramwica, yari agiye kugira gute arapfa. Ariko ni bakeya bazagira iherezo ryiza ry'uyu mudamu waguye mu rusengero. Ni bake kabisa, ni bake, ni bakeya cyane pe. Reka bwoko bwanje bw'Abanyamulenge dukomere kandi dusenge cyane, buri muntu azasengera iherezo rye, avuge ati Mana uzampe kugira iherezo ryiza. Nuzazona umuntu wagize iherezo uzoza uvuga ati Mana mpe nanje kuzagira iherezo ryiza nk'iryuriye. Ese kuki umuntu apfa tugashaka kwiyibagiza ko urupfu rubaho? Tutekereze ati wenda nanje ejo nopfa, ugakomereza gukora bya bindi bibi. Ubwo ndi kubabwira nanje nibwira, ariko ntukure isomo kuri ujya upfuye ngo uvuge ati nanje ejo nopfa. Murabibona mwese uyu mudamu yaragwaye, yari muzima, agize gutya aritabye Imana. Ese wewe watekereje nawe ukavuga ati ese nanje kwejo ari njyewe, nanje nagerageje gukora ibyiza kugira nanje iherezo ryanje niriba rizabera ahantu heza. Buriya nta kintu cyatangaje abantu bose mu isi yose, nta kintu cyatangaje umuntu wese ko kumva umuntu uguye mu rusengero rw'Imana, umuntu uguye ahera hahera. Ni umugisha ukomeye ku muntu wese gupfira hariya hantu, ni umugisha ukomeye, bitandukanye no gupfira mu kabari. mu byumve ko murabyumva nawe, bitandukanye. Wibaze gupfira mu kabari ni uruhombo rukomeye rusebeje famiye bimeze gute, ariko gupfira mu rusengero, mu rusengero rw'Imana, Mana nanjye uzampe iherezo ryiza. Ni akantu nari nshishijeho kugira nsabe bene wacu. N'uyu munsi mfite ibintu bishasha by'abantu, wenda amavideo y'abantu, amaudio, ibiki, abantu bagiye bantumira, abantu bakantangaza nje nkavuga isi uyu ni kanaka, uyu ni mfite ibitangaza. Ndi mu kugiraho cyane nkabona umuntu aranyohereje ngo ndore hano, ngo ndore kanaka nawe, ngo ndore kanaka, bikantangaza. None nkagira ubwo nkibaza kanaka nawe bigenze gutya, uyu nawe bigenze mugenki yantangara kambonye wa kabiri, kanaka bigenze gutya. Mw'abantu mwe, impamvu nyamukuru ndi kuvuga ibi bintu mubyumve, bitandukanye no kuza kuvuga ngo nze kuvuga ngo kanaka nawe yasohoye video, kanaka nawe byagenze gutya. Si byiza, mubyumvire hano kandi mwumve yuko hari izindi zasohotse z'abantu benshi. Ariko je singikora kuri izo nkuru. Ico ndi kwibaza, kwibaza aba bantu bo bazogira iherezo rimeze gute? Ese nabo bazobona iherezo ryiza nk'iry'uyu mudamu? Bazagira nabo iherezo ryiza nk'iry'uyu mudamu wapfuye witabye Imana?
nta kundi famiye twihangane, abantu bose twihangane, abayumbe twihangane, ndasoje, abantu bose bumve, yeme nimubona ejo babashize ku ma YouTube, mwebwe mukaba mukora ibyaha abandi bari kwikorera ibyiza bakigendera hakiri kare, ngo ngomba gukora umurimo wanjye nahamagariwe kugira nzagende hakiri kare. Urumva, yigendeye hakiri kare, imirimo yiwe yakoreye Imana irageze, arigendeye. Ni ukuvuga tugomba gukora icuwo twahamagariwe hakiri kare, ico twahamagariwe hakiri kare. Umuntu wese uzuje gukora ikintu n'inkuru yonyine iyo ndi kuyikora mba ndi kuvuga ati reka nyikore wenda kare, nje kuja mu tundi tugahunda, nimba nzo kwishiraho ryari, niba nanayishiraho ubwo simbizi, ariko wenda reka nyikore kugira ngo inze kuja mu tundi utuntu twose usanga umuntu wese akazi kiwe kose arimo karagakora, agakore hakiri kare, akagire gutya. N'ubukristo tugomba kubukorera hakiri kare kugira ngo imirimo myiza tukayikora hakiri kare, imirimo yacu myiza tukayikora hakiri kare kugira ngo tuzagire iherezo ryiza, kandi nijoro tuzagira amahirwe yo kurikandagiramo. Mba numva njewe nakwifuriza ubwoko bwanje bwose kuzaribamo. Twebwe twubatse izina mu isi, turi ubwoko bwa kabiri, turi nka Isiraheli, nitwe dukurikira Isiraheli. Mu isi yose abantu bazwiho gusenga Imana usibye Isiraheli, abantu bavugwa nk'aba kabiri ku bwinshi basenga Imana ni Abanyamulenge. N'abandi barasenga pe, ariko Abanyamulenge ico kintu kibazwiho, babigize umuco gusenga. Ariko aho turi kugana nitwe tugiye kurimbuka. Nico kibabaje, aho urimo kubona umuntu wizeraga, wavugaga ati kanaka ndamwizera bimeze gutya, ariko wabona ibintu arimo ukavuga isi kiratuganisha. Twakozwe n'isoni, ubu nyine turi mu kubura aho duhisha amaso mu bantu benshi kubera ibintu byagiye biba ubushize, ndetse n'ibindi bitaraje hanze bigihari. Twakozwe n'isoni nyinshi, amahanga menshi aratangara. Kandi ikintu kibabaje, mu Banyamulenge bajya bazwi, bajya bazamatanga urugero, wa muntu akamukubwira ngo ngo Abanyamulenge murasenga, ngo uzi ngo kanaka, bajya ba kanaka ubu ngubu nibo bari gukubitirwa mu ruboribori. Dusengera aba bantu bacu bubatse izina yuko dusenga, kandi nyine nibyo turasenga. Tubasengere kandi nabo ubwabo bisengera. Ejo ahantu nasengeye, umugabo umwe yatubwiye ati tukirukire ngo uje gushaka wenda umuntu ugusengera, kuko ku Mana ufite uburenganzira bwo kwisengera. Ku Mana ufite uburenganzira busesuye bwo kwisengera. So twisengere. Ibintu uri gucamo byose, fata umwanya wo kwisengera. Ibihu uri gucamo, bijya uri kubona ukavuga ati reka nirukanke kwa kanaka nsengere, uzi yuko ushobora kuba ukijijwe kurusha uriya uri kwirukiraho. Tiwirukire kuri uriya, pfukama wenyine wisengere. Kandi reka mbabwize ukuri, nta kintu uzogeraho utari kugisengera. Ikintu cyose kirasengerwa. Haranira gusenga, kandi ugenda usenge, wongere usenge cyane. Tuganye ku musozo, turasoje. Twari tuvuze menshi pe, kandi murabizi iki kiganiro sinza ngikora gutya bene uku nguku, ko ndagenda nkubita hirya no hino, ariko aho hirya no hino hari ibintu bikomeye ndi gukubitaho. Icyo nashaka kubabwira, duharanire kugira iherezo ryiza.
kiryoheye umuntu. Kandi ibyo bintu bikomeye si byari byiza kuvuga ngo nje kubishyira hano uyu munsi, abantu bari hano b'abayobozi muzi bakomeye boja guseba. Ariko mwihangane bantu b'ubwoko, mukorere Imana muzagira iherezo ryiza nk'iryo mudamu. Aberetse urugero rwiza rw'umukirisitu, yerekanye akamaro k'umukirisitu. Ntakojeje Imana isoni, ahubwo akojeje Satani isoni. Satani arasebye, Satani aramwaye, kubagiza iherezo ryiza abantu bose bazifuza. Abantu bose kuri ubu ndabizi ko barasenga bavuga ati Imana uzaduhe kugira iherezo ryiza, tuzapfire natwe ahantu heza, kuko amaherezo tuzapfa, ariko tuzapfire natwe ahantu heza kaha kanaka yapfiriye cyangwa se undi tuzi nawe wahaguye. Ndabashimiye abankurikiranye, ndabasaba kugira ngo mumpe ako kantu ka subscribe, muzaza mubona amakuru buri munsi. Murakoze, ni kuri Ruta TV 1.